ubwo nari ndimo ntembera nahuye n'aka kantu ndavuga nti muri zanziza zose zishoboka muri bwa buryo bwose bushoboka reka nkabagezeho wenda kabafasha naka nabonye kuri Instagram ndavuga nti ninyurabwenge reka tugabagezeho kuko kabafasha muri zanziza twatangiye zo kubagezaho tundu cara twatuntu tutazi umuntu watuvuze ariko ushobora kugeza ku muntu kakamufasha mu mibereho ye mu misusire ye mu migire ye agahinduka akagira icyo yigezaho kajyanye n'iki rero kajyanye n'umupapa wari maganirira umuntu usanzwe nuko yakomeje kuganira n'umwigisha ni wa mujyanama we wo mu buzima busanzwe ageza aramubwira ati kubaho urakaye igihe cyose bitera umubiri wawe gusaza vuba ariko kubaho wisekera bitera abanzi wawe gusaza vuba kenshi na kenshi ntuzagira umuntu wifuriza ikibi ntuzagira umuntu wifuriza ibyago ntuzagira umuntu wifuriza amakuba ntuzagira umuntu wifuza kubaho neza ariko kenshi na kenshi ugerageza kubaho utarakaye ugerageza guhora wisekera buri gihe cyose ibizatuma udasaza bizatuma utera imbere bizatuma abantu ubabera imbuto y'iterambere cyangwa se y'ubugwa neza uzababera gentil ariko kubaho wisekera kenshi na kenshi umwanzi wawe nakubona useka we azabasya ibi rero bizatera abanzi bawe umushiha no kukurakara ariko ntacyo bitwaye wewe umusemburo w'impinduka umusemburo w'imibanire umusemburo ukubera abantu urugero rwiza nubwo kenshi na kenshi bivuga ko bizatuma abanzi baye basaza bizatuma ukomeza kubaho neza bizatuma urugero abandi babeho neza ariko abanzi baye bazasaza rero ni inkuru yaho umwigisha arema aganirira cyangwa se umujyanama arema aganirira uwo agira inama akomeza kumuganirira ageza haramubwira ngo kubaho urakaye igihe cyose bitera umubiri wawe gusaza vuba ariko kubaho wisekera bitera abanzi bawe gusaza vuba. Hasta la vista.